Kera nkiri umusore, njyewe nakijijwe mvuye mu byaha, sinjya ntinya kubibwira abantu. Mvuye, nari umunyabyaha, uretse no kunywa inzoga, nari mfite n'utundi tugeso tw'abasore. Mushatse ubwo mwatwibwira, ntagombye kubaha détails. Nari umusambanyi, ndabihishe igeze ko nari, kandi narabikijijwe. Hari abantu bajya ngo erega buriya ngo iyo umuntu yasambanye ngo ntashobora kubikizwa. Urabikizwa final, ntuzanabisubiremo, kandi atari ukubera yuko wenda hari ikindi cyakubayeho. Namaze igihe maze gukizwa, nabwira Imana, mbare Imana, nemeye gukizwa, ariko ndabona nindeba nabi ziriya ngeso zizamfata. Nari nzi ko iyo umuntu akijijwe ari umusore, ibintu byose, ya mitingito n'ibindi byose, no kubona abakobwa ukabona bagukurura, bihita bipfa. Hanyuma maze gukizwa nkabona se ubu ngomba kuba nakijijwe nabi, ko mbona abakobwa bakinkurura, ko ndyama se nkumva n'imitingito igihari.